No Minisiteri y'uburezi yatangije gahunda yo kubaka ibyumba by'amashuri azigirwamo igihe amasomo azaba asubukuwe mu kwezi kwa cyenda. Ibyumba bizubakwa n'ibihumbi 22,555 bizubakwa hose mu gihugu ndetse n'ubwiherero 31,955. Ibi bikaba ari byo byaburaga kugira ngo hagabanywe ubucucike n'ingendo ndende abanyeshuri bakoraga bava cyangwa se bajya kwiga mu mashuri abanza n'ayisumbuye. Mu ngengo y'imari y'umwaka w'amashuri wa 2022-2021 hateganyijwe ko amashuri 81 y'uburezi bw'imyaka 9 na 12 azashyirwamo amashami y'imyuga n'ubumenyingiro kugira ngo azabashe kwakira abana bazayagana. Minisitiri w'uburezi Dr. Uwamariya Valentine avuga ko aya mashuri azubakwa mu buryo budasanzwe kuko ubundi gahunda yo kuyubaka yagombaga gutwara imyaka 2. Ntabwo rero bihagarika akazi kubera ko hagendera ku mabwiriza. Ntabwo tuzahamagara umurenge wose ngo uhurire ku kigo kimwe. Bizajya bikorwa mu byiciro. Murabizi mu mudugudu dusigaye tugira ibyo twita amasibo. Umuganda rero uzajya ukorwa n'amasibo ku buryo ya social distancing ikenewe hagati y'umuntu n'undi yubahirizwa ndetse n'abantu bakaba bafite udupfukamunwa ku buryo n'amabwiriza ahari nuko no kuri site hagomba kuba hari aho abantu bakarabira. Ibyo byose bizubahirizwa. Tuzagenda dukora mu byiciro, ntabwo tuzajya duhamagara ngo tuvuge ngo abaturage bose bahurire kuri iyi senta. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Uburezi avuga ko ingengo y'imari izakoreshwa yamaze gutegurwa ikazaba ingana na miliyari 122 zizatangwa na banki y'Isi, ariko hakaziyongeraho izindi miliyari 95 zizatangwa na Leta y'u Rwanda. Ishati ni voluntary contribution. Kuri voluntary contribution ntubuze icyo umuntu yakubwira, nta nubwo wavuga ngo nguhaye itageti ni muhaye itageti icyo gihe uvugiye kumutegeka, ahubwo nawe yabibara avuga mu mutwe akavuga ngo bansabye ayo. Ariko ni voluntary, ni ukubikora ku bushake. Bimwe mu bizavamo nibyo bizatunganira no mu gutanga umusada ku bya bindi twababwiye bitigeze bibarirwa amafaranga ya unskilled labor abayede. Biteganyijwe kandi ko muri buri cyumba cy'ishuri gishya kizubakwa hazajyamo intebe 45 nshya. Bizatuma kandi hakorwa muri rusange intebe 551,750 muri ingengo y'imari yagenwe, zo zikazatwara miliyari 26.